Ndetse n'abamamare dutaramanya mutega amatwi ndabwiye yonye mbabwire ndakukunda. Mbese gushengera mu ruyombo mureke mbabwire ndakukunda, n'abatazikunda ntabwo bazizi. Burya ntibazi akamaro kamazo, zihora zihishije zidacanye, nta nubwo zijya zibanza guhutera. Zirera abana batagira nyina, n'abafite ba nyina zirabahozana, niyo mpamvu zitambaho umushabisho, kuko burya nta kigura umuntu. Noneho ndababwire kayo wo mu ngeri za Nyirimbuga, iyo nka yitwaga Inkaragarote, kandi ari Bungano wayihaye. Yagize imigenda ari mu gitondo, burinda kwiyera itarabyara. Icyo gihe Kambara rero uragiye, igihe zitashye igeze mu kibuga, nyiranyuze yambukana mu gikore yaje kubyarira mu ruhinga. Iryo joro igisimba kirayitera, ariko kiyitera imaze kubyara, yo yanga gutanga umutavu wayo. Irakirwanya bishyira kera, maze ibonye kiyeza iratabaza. Bamwe babyita bamukokereza, iravuga cyane irarangurura. Icyo gihe ingeri zabaga irwamizinga, n'intwari zabaga ku gasizi k'ibuga kegeranye na Ngando. Itera kurinda yo mu ntwari, na nyirayumve zirayimenya, ariko ntiyatinda kuyitabara. Ibanza kwihunza mu kibuga, igikanguriza ngo zibe maso, kwa bose nawe yumviye irihohoje mu kibuga, nawe abanza gukaza ikimuri kandi ashaka kuyiherekeza. Ikimuri cyazimiye mu nzira asubira inyuma, ariko itera kurinda ikomeza imihigo. Muyaga iyibonye yihungira kure, kuko mu ntwari yari komanda. Iraribanishije ijoro ryose, igihe izuba ritoboye ijuru, ibona Kambara aje gushaka, ibanza kumukekeranya mu mugina. Yari musanganiye ngo imwice, ibona ntawahuriye n'igisura.